muraho muraho mwiha amashyi muri beza we. banditse bike nabaye nitwa mukuru arinda nkuko babyanditse, nize amategeko mu Bubiligi ndarangiza ntangira kubavoka, maze nk'amezi 9 mpora n'umugabo witwa Gisire, sinzi niba ari hano, ati dutahe ntitugende gutyo gusa. Gisire nta muntu utamuzi, niba batari hano nta muntu utamuzi. Ubwo ndagenda rero ngeze i Kigali mbaye umushinjacyaha peti, hashize iminsi batarabishoboye nyobora urwego rwa Gasabo. Ntabwo namaze iminsi umugabo witwa ngo garanga ati nube umushinjacyaha ku rwego rw'igihugu, mbaye procureur national. Abantu bajya bayitiranya ngo ni procureur general, oya procureur general ni umwe, twekaba procureur national nk'umunani cyangwa 9. Ubwo nakuza akazi kanjye ndazishinjaye, ntago wancikaga, napfaga ni kuvuga ngo niba mfite uko ibikorwa byakozwe, nkaba mfite ibimenyetso, nkaba mfite itegeko, niyo wazurinde. Naragakoze maramo imyaka 13, muri iyo 13 nza kuba umuvugizi w'ubushinjacyaha, benshi barahanze, narabivuze cyane, abanyamakuru bajya bambwira ngo barankumbuye ngo navugaga neza. Hanyuma ikindi nakoze ni iki, nagiye muri département international. Muri département international muri parquet mpuriramo n'imanza z'ibigugu, ariko abantu nimwe muzita ibigugu, burya twebwe turi mu ntago tubona twari ibigugu. Byabi ibigugu batubwiye ngo dukore bya bindi mujye muvuga ngo turakora, batubwiye ngo dutekinike, aho ngaho ndi bwo byatugora. Muzi ko baravuga ngo turatekinika, ngo turahimba. Hari abantu tugendana bakavuga ati kubona umushinjacyaha gushinja nta hantu mwahuriye. N'umusaro bimbwiye namwe, ariko ngiye mpurana dossier ntabwo nkeneye guhura nawe. Dossier iyo nta kintu kirimo ntabwo ugera iwanjye, niyo bahakugejeje nta kintu kirimo ndakureka urugataha, ariko niba kirimo nuko mukanya nabivugaga ntabwo wancika. Ubwo rero ibyo ngibyo birangiye imyaka 13 ishize, hari akantu nababwiye ndi mariye, hari umugore uncumbikiye, tujya ku ntaha muri 2002, naramuhamagaye ndamubwira nti dero Machel Martin mona muri mone supermarket kwa papaye, nti urakora muri Bank of New York i Buruseli, ngiye nkora mu bushinjacyaha i Kigali, nutazi Kigali tayari. Arataha turi Maria, Imana ishimwe dufite abana babiri. Ejo bundi rero mu kwezi hashize imyaka 4 cyangwa 5 ava ku kazi, ntabwo yarereye Karungu bya bindi bya yaje aseka ati turi yawe yarageze ntibite, yakoraga muri Bralirwa, ati banyohereje mu Buholandi, ati tugende, aturibuka umpamagara ngo urataye ngo dutahe kwambana muri Bank of New York. Ndavuga ndetse ko president wacu yabaye agaciro nyine tugende. Bati ntabwo bazakoreka, uza amabanga menshi, uze bikini biki. Nandika ibaruwa, procureur general arasinya, ministre Busingye arasinya, mu gitondo ndigendera. Ubwo tuba tugiye kuba mu Buholandi, nsubiye muri diaspora. Ngezeyo rero ikintu cya mbere nakoze niki, nahuye n'ibibazo byinshi cyane kuri rya jambo nababwiye bita gutekinika. Barananyandika kenshi cyane, baranankanga kenshi cyane ngo bazaza kwigaragambya imbere y'umuryango, bazabuza abana kujya ku ishuri. Ndavuga nti ibintu ngiye nuvuga ntacyo bintwaye, kuko narinzi ibyo nakoze bifite icyo bishingiyeho. Ndavuga ntako abana banjye bazagira ikibazo. Ubwo se mu shinjacyaha se na munyamategeko ndicara nandika igitabo, mbambaye umwanditsi, ndacyandika mbaza kucyandika mu Kinyarwanda, ndangije ngishyira mu Rufaransa, cyitwa qui manipule qui, ibirimo muzajye kubisoma. Ubwo ibyo ngibyo birangiye, ndavuga nti rero ni iyihe experience, ni iyihe innovation nakura muri ibi bintu byose nanyuzemo. Nk'umuntu wabaye mu Rwanda, njya kwiga mu Bubiligi, ngaruka mu Rwanda mu myaka 13, madame ansubije mu Buholandi, ubu yavuze turagenda, utugeze muri Côte d'Ivoire. Ubu niho tugeze, naramenyere nta kibazo. Ndavuga nti muri iyo muvuma tubamo dora tugenda, nakora iki? Nashyizeho cabinet ikora ibintu, igira inama noneho mu mategeko no mu butabera, ariko cyane cyane mwebwe ba diaspora. Mwebwe ba diaspora mugira ibibazo bibiri, muza mu Rwanda soit ni mu kwezi kwa 7 cyangwa kwa 8 ukwezi kumwe,
nta kintu mwatubeshye, cyangwa ni mu kwa 12 kuri Noheli ibyumweru 2, nta bindi. Ndabyumva kandi nanjye narahabaye. Muza mufite ibibazo, inkiko, abavoka, land center mu butaka, mukabitangira abantu babafasha hariya kubera ko mwazanye amayero muri uko kwezi très gentil, bakaba abana beza, bakaguhamagara ukababona mu gitondo avoka byose ukabibona. Fa kurenga kuri aeroport, hamagara telefone yavuye mukenda gusara. Kubera iki? Kubera kuzi kuzagaruka umwaka utaha, ibintu bigakendera. Nguko twashyizeho rero uburyo, kuko na diaspora yewemo ibibazo mbizi bushobora kugufasha utiriwe uza. Ejo bundi abantu barambye bati abantu baravuga ngo ntushobora kuvana umuntu ku rutonde rwa jenoside yakorewe abatutsi ngo nibibaho. So kwivuga meza, uno mwaka navanyeho 3 kandi parquet general irabitangaza. Umuntu akavuga ntashobora gusubirana umutungo ngo kubera ko itegeko rivuga yuko abantu badahari imitungo y'abicungwa n'akarere. Barayisubirana ntibazababeshye, nari basubije ari nabavuze bati yigurishe, birakorwa. Umuntu ati bantwaye umutungo kugera mu rukiko rw'ikirenga ndengana kubera ibi nibi, birasuzumwa, umuntu bakasubiza umutungo we cyangwa se ingurane ikwiye. Iyo ndangije muri ibyo rero mbo muhanzi, sinavuga ko batabyanditse byose, ndaririmba bien. Abantu bakavuga bati abiyenza ate, abifatanya gute? Tugerageze turebe. Sina kubonye nabaye nkubonekewe, nibaza ibimbayeho sinasobanukirwa. Nakubiswe n'inkuba mfatwa n'amashanyarazi, sigara nzengerezwa mbura onicara. Yewe mureka tetetera ry'abatoya, umutetsa bikwiye cyo ngwino ngutete. Mwari muzi ko ari yanjye se? Uretse n'ibyo rero, uretse kuririmba, mwabyumvise yabivuze ngo bajye bademba menshi, ibintu byo kuzana abanyamahanga bakaba miliyoni. No, natwe bajye baduha turabishoboye. Niba ari byo dukosora mu bitubwire, ariko ntimukaturutisha abandi. Hanyuma rero murabibona, mwaka utaha ubanza ngera 50, naravuze nti ese naguma nyine muri ibyo by'abajene. Ni byiza, nahisemo noneho no gufasha abahanzi badafite ubushobozi, bafite impano ariko batabasha kumenya aho bibera. Nuko nguko ejo bundi mu Rwanda izo innovation zirashoboka kubera ko dufite communication, bayivuze sinyigaruka, dufite gutembera, kugenda, ingendo, indege zirahari, dufite ubwo buyobozi bukora neza. Nguko uko ushobora gufata umuhanzi wari ese mvuge ngo iki, wararaga rwa ntambi hanze mu mezi 6 8 kuri YouTube, kuko mu Rwanda dufite 4G, akarebwa na inshuro miliyoni 4 mu mezi 6, kandi akajya gucurangira muri arena imbere y'abantu 10,000. Yararaga hanze. Mwese muramizi ni gisupusupu. Igisupusupu rero buriya hari ijambo yambwiye, ibintu birashoboka mu Rwanda. Turicaye mu gitondo kwibaraza, ngiye nk'ikawa gusa, maze kunywa ikawa bamuzanira ikindazi. Ndakireba ndabona nti Narcisse Karame nzanira irindazi nanjye, ati aho ya mama, ati tugabane. Yarazi ko nanga, ndambwira nti byihorere reka tugabane. Turagabana, mfata igice, arangira arande bati boss ni Karame, ati uzi kubona ntakirara mu rutoki n'umugore n'umwana w'uruhinja rw'amezi 3, na sheshe rumeza nararize. Ati nta muntu, ni ibintu byinshi bamaze iminsi bavuga, nta muntu uzi aho wambaye, ninjye nyine uhazi. Mu Rwanda birashoboka. Mbwira abajene rero, nabonye hari abajene mu Rwanda kubirebana n'umuziki, dufite ama studio meza
mushobora kuza kuhakorera. Wenda hari za operasiyo abahanzi nkanjye barabyumva, za mastering dushobora gukorera hanze, ariko ibindi byinshi dushobora kubihakorera. Dufite abakora ama video meza, mushobora kuza kuyakorera i Burayi, mukorera ku isaha, twebwe turacyari kuri forfait. Ni ukuvuga ngo yes, ushobora kuza mu Rwanda waguze tike ugacumbika kwa mukuru wawe, ya mafaranga kuzajyana muri studio hano i Brussels cyangwa Cologne guhenda, ukayavana mu album kandi igakinwa Australia, igakinwa muri Afrika y'Epfo. Ibyo ngibyo birashoboka. Dufite noneho mu ma video, mwabonye ibyiza bitatse u Rwanda, mwabonye abakobwa n'abahungu bakina mu video yacu, murakoze murakarama.